Guys, ibihe byiza cyane rero kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko twana bya buri munsi. Inano akaba ari umwami umwana official, of course, njye nkaba ndi umwami muto cyangwa se unyite musaza wabo Simba. So guys, nyuma y'intambara iri hagati y'uwo twakita Chris Eazy na Dumba ku mbuga nkoranyambaga. Murabizi cya Doma ni indisipline hatari bari bamaze iminsi bari mu miguruko. Chris Eazy rero today cyangwa se iyo munsi yiyemeje gufasha abana 10 kwiga bakarangiza amasomo yabo. So guys, ibi ngibi ntabwo ari ukuvuga ngo bagiye gufasha abana ngo babishyurire bagaburire, no, ni ukuvuga ngo bahisemo abana 10 bababaye kurenza abandi cyangwa se bakeneye ubufasha kurenza abandi, bazabafasha kugeza basoje amasomo yabo batitaye ku cyiciro icyo ari cyo cyose, bazaba barimo gufasha yabo wiga kaminuza secondaire cyangwa se primary. Nuko ngo rero abo bazakorana nabo nk'inzego zizabafasha gutoranya abo bana nyine baba bakeneye ubufasha cyane, nibo bazabahereza abo nyine bagomba gufasha batitaye ngo bariga hehe. So nyuma y'ibyo byose rero Chris Eazy na Junior GT nabo biyemeje gufasha abantu ku isi, yemeje gufasha abantu nyeshuri bagera ku 10 batishoboye. Chris Eazy uri mu bahanzi navuga bagezweho muri iyi minsi, yiyemeje gufasha abanyeshuri 10 batishoboye. Ariko mu kiganiro yagiranye n'igihe, Chris Eazy yavuze ko igitekerezo yagize mu rwego rwo kwitura abakunzi be bamushyigikiye muri rugendo rwiwe rw'umuziki, bityo rero nawe akaba hari abo yagira akamaro cyangwa se yagira neza bitewe n'uko abona yuko natwe nyine turi kumufasha, twese nitumufasha. Ariko mbere yo kugira ngo nkomeze, nari ndimo ndeba video ya The Ben arimo yogosha, ari muri gasaro arimo yogosha tu. Mwami w'umuziki sha gisama gutega bi Junegitire ni wo usanzwe ari umujyanama wa Chris Eazy. Mu kiganiro twagiranye yavuze yuko nyuma yo kugaragaza icyifuzo cyabo abantu bagiye batandukanye, so ni ukuvuga ngo Junior GT yatubwiye yuko babegereye babasaba ubufasha, ariko haza n'abandi babagira inama yo kugana inzego zigiye zitandukanye kugira ngo zibashe kuba zabafasha kubona nyine abababaye kurusha abandi. Kurabizi ushobora kugendera ku marangamutima yawe ugasanga ufashije umuntu, ariko mu by'ukuri hari undi uri munsi ye wakabaye kuba urimo urafasha. Junior GT yagize ati rero kugeza uyu munsi twagiriwe inama zo kugana inzego zigiye zinyuranye, zikaba arizo ziri buze kudufasha gutoranya abakeneye ubufasha kurusha abandi. Aho rero ahangaha rero niho tugiye kugendera. Ahangaha yavuze yuko ariho bagomba gukora kwegera izo nzego, ariko bo bavuze ko bashobora kugendera ku marangamutima yabo cyangwa se dushobora kugenda ku marangamutima yacu bitewe n'uwo twandikiye cyangwa se n'uwo wagiye ubandikira. So ni ukuvuga ngo igitekerezo bakigeze nyuma yo kuba hari uwabandikiye avuga yuko hari abana babakeneye ubufasha kandi yuko babafasha. Junior GT yavuze ko badakeneye kugendera ku marangamutima yabo bitewe n'umuntu wabandikiye. Junior GT ahamya yuko biteguye byibuza gufasha abanyeshuri 10 batishoboye kugira ngo amasomo yabo agende neza. Yabajijwe niba ari icyiciro cy'abanyeshuri bifuza gufashwa, Junior GT yavuze yuko biteguye gufasha uwo ari we wese abaye ati abaye nibatwereka abiga muri kaminuza cyangwa se tuzamufasha kimwe n'abiga mu mashuri yisumbuye cyangwa se imyuga. Ubu ngubu twebwe tugiye kwicarana n'inzego turebe ko baduha abo gufasha. Uyu mugabo rero yavuze yuko ku bwabo biteguye nabivuga gute, so yavuze yuko biteguye ubundi kuba bafasha uwo ari we wese, gusa igisigaye ari uko bagira bakegera inzego zigiye zinyuranye bagahabwa umurongo byakurwamo cyangwa se uko byanyuramo uko babinyuzamo. Icyakora
ahamya neza yuko bazafasha abazagerageza kuba hafi kugeza barangije amashuri yabo. Kwango Junior giti nta kindi kintu waza umubwira. Bo bagomba gufasha ugomba kuza wari we wese kuko gusa azaza akababa hafi mpaka amashuri yabo aranye. Nta mikino umuntu wese ugomba kuba hafi ya Chris Eazy cyakoza iki kintu kibari igitekerezo cya fresh kubera ko nawe yo wibutse yuko ari umuntu wagufashije and then nawe ukaba wamufasha mani bari igitekerezo cya fresh nyine tukiba ari igitekerezo kiza no bajya muba bagize ni igitekerezo umuntu aba akwiye guheza agaciro nk'umuntu wari wese. So niba ufite ubushobozi bwafasha abo bana icumi cyangwa se twagiye tubibona nk'abashiri silva murabizi abana bafasha bo n'ama company ntabwo muzi ikintu cyankumye n'ukuntu Diamond na Harmonize bongeye kwiyunga bariyunze nyuma y'igihe kirekire bariyunze ibintu byatari none mwitegura ibintu bigiye kuba nagiye mbona amavideo barimo baganira amafoto ubona bishimye byatari ariko ubusanzwe Harmonize we yagendaga agaragaza yuko yiteguye kwiyunga nawe. Rwose Harmonize yagendaga rwose abigaragaza ku mbuga nkoranyambaga ziwe yuko yiteguye kwiyunga nawe.